buri munyabihimbano wese abarwanya sunna, ibimenyekane, buri munyabihimbano wese abarwanya sunna. Kondisiyo za mbere yaraguhereza ni ukubwira ati nasa hari imvugo usigaye ukoresha muri iyi minsi uraza gupinga, hari ukuntu uvugamo ibintu by'ubushiya, biriya bintu bireke, hari ukuntu uvugamo ibintu by'abansarala, ubivuga uzabyihorere. None ejo bundi wanavuze ngo Jamaa Tablighi, urabona Jamaa Tablighi yivuzeho, hari ukuntu urabona amatsinda yose akayakubuza. Urabona abayibadhi yego yabyo mutemeranyeho, ariko urabona iyo wavuzeho kuriya bigaragara basigaye bubaka imisigiti. Urabona yani amatsinda yose, abakadiyani, abahmadiya, urabona ibikorwa byiza bafite. Sasa kubavugaho ugaragaza yuko abantu bagomba kugendera kuri sunna, ngo bagomba kumenya manhaji ya salaf, ngo bagomba kugenda gutya, hari uburyo bitagaragara neza, ziriya mvugo uzirinde. Iyo wamaze rero kwereka ko aribo bagufasha, Sheikh hanga bari kukugura, nta dawa wakora. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi manna alayna bi ni'mati al-islam wa faddalana bi an ja'alana min alladhina يتناصون بالحق. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من عباده المخلصين، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتوب علينا وأن يجعلنا من الذين يتوبون إليه توبة نصوحة. ثم نصلي ونسلم على من أرسله رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد. reka twongere dushime Allah subhanahu wa ta'ala, tumusaba yuko yadushira mu bagaragu be beza bamwicuzaho ukuri ko kumwicuzaho. Tunamusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yahundagaza amahoro imbabazi bye ku ntumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bavandimwe b'Islam, kuri wasiya ya impanuro ya munane turebera hamwe muri risala al-qayyima ya Sheikh Abdullah ibn Abdul Muhsin al-Abbadi al-Badri, abarimu bacu mu mujyi wa Madina. Turaganira turebera hamwe buri impanuro n'impanuro yakusanyije azikuye mu magambo y'abeza batubanjirije mu kwakira ubuyisilamu, salafuna salih, n'impanuro z'ingirakamaro kuri wa wundi wazitekerezaho. Uno munsi rero tugeze ku nama cyangwa se impanuro ya munane. ما رواه الإمام أحمد في كتابه الورع عن عبد الوهاب الثقفي قال: خرج علينا أيوب أي السختياني رحمه الله تعالى فقال: يا معشر الشباب احترفوا، تحتاجون أبواب هؤلاء، وذكر يكره. سبحان الله. إمام أحمد رحمه الله تعالى yavuze mu gitabo cye cya Al-Wara, avuga imvugo yakomoye kuri Abdul Wahhab al-Thaqafi. Yaravuze ngo kharaja alayna Ayyub ay as-Sakhtiyani. Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullah ta'ala yigeze kuza ahantu bari arababwira ati: ya ma'ashara ash-shabab, mwarubyiruko mwe, ihtarifu, ni mushake imyuga, ihtarifu, ni mushake imyuga, mujya mukora yabahereza icyababeshyaho muri buno buzima bw'isi. Kubera ko nk'urubyiruko rwiza muri gushaka ilmu, ariko noneho ejo la tahtajuna an ta'tu abwaba haula, ejo bitazaba ngombwa ko mugenda mukajya gukomanga ku miryango yabariya. Wa dhakara man yakara, avuga abo atishimiraga ko runo rubyiruko rwajya gukomanga ku miryango yabo. Aba ni abantu bameze gute? Ndakeka ari nk'abantu bwoko bubiri kugira ngo tunabamenye. Abantu b'ubwoko bwa mbere, buriya iyo umuntu yize idini cyangwa se afite ubumenyi bw'idini,
akajya gukomanga, akagira ingeso yo kujya gukomanga cyane cyane ku miryango y'abayobozi batandukanye, akabona yuko akeneye kumenyana n'abayobozi bo mu nzego zitandukanye ariko wenda badafite aho bahuriye n'iby'idini. Iki gihe iyo bashaka kumukura ku murongo w'ibyo yize biba byoroshye, kuko baramubwira ati umurongo wacu nyine urawuzi, ugomba kuva kuri ibyo ngibyo uri kuvuga ngo wize ibyo ngibyo nta mwanya turi kubona bifite, ukajya kuri uyu murongo. Ahangaha barangiye dawa ye ibirangiye. Ariko iyo yarakunze iyi ilmu y'idini, afite intego yo kuyitanga, akaba afite akantu runaka niyo kaba ari gatoya kamuhereza ibyo bihumbi 5, karatuma yishura inzu, karatuma yishura umwana ku ishuri, iki gihe haki ye arayijyana. Ibintu abantu cyo tubyumva neza. Ubwo rero birakenewe n'yo Islam twere kugira isoni, twere kugira isoni n'ubuyede umuntu yabukora. Ndashaka muri kwibuka hadisi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aho intumwa y'Imana yavuze yuko kuba umwe muri mwebwe yajya mu ishyamba akajya kwasa inkwi no gutashya inkwi akazishyira ku mutwe, ku mugongo, akazizana mu mujyi akazigurisha, ni byiza kuri we kurusha kuba yagenda ari gusabiriza wampaye 2 wampaye 3. Rero biragatsindwa iyo umuntu avuga ngo ni imamu ku musigiti, ngo yize dini, ngo ni shekhe, ni ukeneye kubyira abantu ngo bamenye Imana n'iki n'iki, kugenda ari gusabiriza abantu bamujyana mu bindi. Nari mvuze abajyanye n'abayobozi. Abakabiri ni mubtadi'un, abantu babida, abanyabihimbano. Buriya umuntu uvuga ngo ni umumenyi akabona abanyabihimbano Allah subhanahu wa ta'ala yarabahaye riziki, hano tuvuga ngo wazakara man yakra, avuga atishimishije, abatamushimishije kubavuga, ngo ejo mutazisanga ku miryango y'abari abantu muri gukomanga, muri kubasabirizaho. Iyo umuntu imbere ye hari abanyabihimbano agashaka kuvugira sunna, ariko ubona abanyabihimbano bajya gukuraho riziki, aribo bamuhereza amafaranga, aribo bafasha dawa ye, aribo bamugurira ibitabo n'amajuzu ahereza abana yigisha n'iki n'iki. Iki gihe shekhe ni buri munyabihimbano wese abarwanya sunna, ibimenyekane, buri munyabihimbano wese abarwanya sunna. Kondisiyo za mbere yaraguhereza ni ukubwira ati nasa hari imvugo usigaye ukoresha muri iyi minsi, uraza gupinga, hari ukuntu uvugamo ibintu by'ubushiya, biriya bintu bireke, hari ukuntu uvugamo ibintu by'abansarala, ubivuga uzabyihorere. None ejo bundi wanavuze ngo Jamaa Tablighi, urabona Jamaa Tablighi uyivuzeho, hari ukuntu urabona amatsinda yose akayakubuza. Urabona abayibadhi, yego yabyo mutemeranyeho, ariko urabona iyo wavuzeho kuriya bigaragara, urabona basigaye bubaka imisigiti, urabona yani amatsinda yose, abakadiyani, abahmadiya, urabona ibikorwa byiza bafite. Sasa kubavugaho ugaragaza yuko abantu bagomba kugendera kuri sunna, ngo bagomba kumenya manhaji ya salaf, ngo bagomba kugenda gucya, hari uburyo bitagaragara neza, ziriya mvugo uzirinde. Iyo wamaze rero kwereka ko aribo bagufasha, sheikh hanga bari kukugura, nta dawa wakora. Ariko ifite akantu kawe ku ruhande, uvuga ati ngiye kano kantu kagenda gafite karanyinjiriza, mfite ukuboko kwanjye nagenda hariya nkajya mu mujyi nkanyura hanga nkagaruka, katahana ibintu byanjye 50, sheikh biba bigoranye kugira ngo umuntu azagure dawa yawe uzanye uvuye kwiga kubera inda cyase, kubera ngo igiceri cyangahe araguhereza. Aravuga turiya ni kuri dusubire Allah subhanahu wa ta'ala, naduhuza n'abantu wenda bafasha dawa, zaduhuze n'abantu basobanukiwe nabo bakunze sunna. Ariko shekhe mu gihe uri gutega amaboko mu bantu runaka badakunze dawa yuje kubakorera, shekhe hanga wagiye nicyo kibazo uri kubona hanga hari dufite. Niyo mpamvu yavuze ya ma'ashara shababi, aya magambo ndi gusobanura shekhe ntabwo ari amagambo yanjye. Ihtarifu, mwarubyiruko mwe, mushaka imirimo, mushaka imyuga, mugihe ibindi musobanukirwa byababeshaho kuri iyi si. La tahtajuna an ta'atu abwaba haula, ejo mudashiduka muri kugenda gukomanga ku miryango y'abari abantu. Amatsinda yo ni menshi, yabayagura abantu bajugunya amafaranga mu bintu bya batil byinshi cyane. Nta tsinda meme n'aba bakhawariji tuba tuvuga, bano bakhawariji abantu bintagondwa kwituritsa bibiki, usanga bari sponsored, bafite aba sponsor bari inyuma, ibihugu bikomakomeye.
abantu benshi bakitabira biriya bintu kugira ko umuntu agira icyo akuramo inda, ntabwo agiye muri biriya bintu kugira ngo ajye kuvugira idini, aho bakumvira ati uzumva bavuga ngo abantu ngo baricaye ngo ariko ngo twe ngo twagenda ngo abantu ngo bagafata ngo n'igihugu ngo bagashiraho ngo imisoro, urumva ni ibibazo by'inda. Umuntu akajya mu bintu nka biriya by'ubukawariji, by'ibibazo by'ibigeragezo bidafite aho bihuriye n'Ubuislamu kubera ngo bazashiraho ngo imisoro. Ubwo nayo ni umutwe nawo nyine, ntabwo ari ufite aho n'idini no tawhid. Ibi ni ikintu kutagira umurimo. Abantu rero b'Abanyasilamu bakore tuganira, bakore business kandi za halali, zitari zino business za mashbuha, zitari business za shubha, zo nabyo bimeze nk'ubwesikoro bitabihuriye na haramu na riba n'iki, no gurisha ibintu umuntu adafite atazi aho biri kugana. Dukore ibishoboka byose n'ibyo byaba ari bitoya. Twabonye ko Imam Albani yakoraga amasaha y'abandi yapfuye kandi arabizi nta gisa yipfa gupfa, ariko akavuga ati ibi ngibi nibyo nakuramo riziki yanjye aho kujya gusuzugurika imbere y'abantu. Arasobanura ati ayakuna lishabi ma'a tahsili lililm. Umva Sheikh, ni byiza yuko ukore pamoja na kishimu yawe afite hirfatun, abafika yatasmalan wa rizqan bihi ala nafsihi, abafite umwuga akuramo umutungo na riziki akoresha ngo agire icyarya, agire ikimutunga, agire ikimutunga yari gusabiriza. Wa fima ba'd ala ahlihi wa waladihi, nejo ugiye gushaka umugore, ugiye kubyara, uzagira icyo utungisha umugore wawe n'urubyaro rwawe. Wa alla yakuna alatan ala al-akharin, ntazaba umuzigo n'umutwaro ku bandi bantu. Kandi avuga ngo numenye ngo yize idini, agenda asaba byati mumpereze, mumfungurire, mungwaza, mungurire ukweto, mungurire iki, la hatta la yahtaja idha kabura an yadhhaba ila fulan aw ila fulan litalab al-muawanati wal-musaadati. Ejo ntazagere imbere turikumvikana abavandimwe b'Islam ngatangire kwifuza kujya kuri runaka no kuri runaka ngamufasha bw'ubufasha arebe uburyo yabaho. Iki gihe birangira agaciro ka ilmu agatakaje. Wa abraku rizqi wa anfa'uhu wa atyabuhu ma kana min kasabil yadi. Sheikh aravuze ati riziki ifite baraka rero inagira akamaro, buriya inaba nziza kurusha izindi ni riziki umuntu abakoresha amaboko ye akayibona. Buriya abantu barakubaha ukoresha amaboko yawe ukagira icyo uvanamo, ugatanga isadaka, nawe ukayihereza isadaka abo wigisha, nawe abantu bagucishamo ijisho, ilmu yawe uyitanga kabisa wiyubashye, umeze neza, nta muntu ukuzanaho ikibazo. Mu gusoza bavandimwe b'Islam, reka kino nkivuge kubera ko ibi bijya byumvikana, twigishanya bintu tubigiranaho inama, nta muntu tugamije kubyira nabi, ahubwo ni ukureba kure. Hari ingero ebyiri nshaka kubaha muri bino bintu byo twiga. Hari ukuntu umuntu mara kwiga arekereje kuri za jamaiyati, arekereje ubuzima bwe ku miryango nterankunga, meme n'indi miryango ifite aho ihuriye wenda n'Ubuislamu. Dufata urugero birumvikane neza, hari imiryango myinshi n'iwacu, hari umuryango uvuga ngo uhagarariye abayisilamu, umuryango uhagarariye abayisilamu, siko bimeze. Buri wese utakharaje ari kuza ngo ajye kureba ngo ku muryango hari umuryango ufite imisigiti ingahe, murebe abantu b'abayimamu bazi gusoma Qur'ani ibiki n'ibiki. Wowe mwese muvuye kwiga, kwanza hari abayimamu bahari, ntabwo barabirukana ngo nuko muvuye kwiga. Rero nugira fikira yuko uzabona akazi ari ukunyuze muri uyu muryango, kandi n'abakozi bahari nabo rimwe na rimwe badafite n'ibibahagije byo kubahemba, turakumvikana, ejo bundi washiduka utangiye gusuzugura iyi ilmu wize ngo nta kimaze, kandi ari ilmu y'agaciro yakugeza muri aljanna. Ikibazo ahubwo ari weho n'ubunebwe bwawe.
ntabwo twese tuzajya kuba imamu mu musigiti, ibi byumvikane. Ntabwo abantu bose bazava ngo bavuye kwiga ngo bahite bajya kuba ngo imamu ngo kuri na Tarakome ngo Majengo ngo kwa Kadafi ngo hari abayimamu baho hamaze n'igihe, siko bimeze. Rero uvuze ngo uramara gutakaraje uvuye kwiga ngo ujye kuba imamu hariya, ni ibibazo. Ari naho usanga rimwe n'abayimamu nabo babaye nk'ikisi, ari aho ngaho besamirwa musuzugura, besamirwa mujyana, bere kubaya nabo ni sadaka, baya nabo ni iki n'iki. Basilamu dukore, tuve mu bintu byo kuvuga ngo tuzahora muri ibi ngibi imbere y'abayisilamu. Dukore, ushaka umwuga. Niyo wakora akazi ko gutwara imizigo, niyo wakora akazi ko gutwara imizigo, muzasome amateka y'abasahaba, muzasome amateka y'abasahaba. Hari abafasha abandi bakorera ku migongo yabo, iyo bagahindera bakagomba kubigeza, bakagira icyo bagomba gukora, icyo bagomba gufata. Hari hadisi murayizi, Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ivuga yuko yaragiraga ihene z'abantu b'Imaka ala qararit, bakamuhereza ibiceri kugira ngo agire icyarya atajya gusaba. Kuragira ihene ibi ntabwo byatumye ataba intumwa. Rero twe kwiyumvisha ngo ngewe ngo umuryango n'indi miryango y'abatera nkunga no musanga ya ngo n'uw'abashiya hari n'utabaza akajya gukoramo abantu bose bigenza gute. Wewe ibingibi turi kuvuga byateye n'amagambo y'abo bantu, hari uko byateye bariya babahaze abantu, bariya bari ibikini ari kumgira ikisi, ugasanga rya dini rye ararigurishe bisamanin bakhs, akarigurisha ku kiguzi cyo hasi no kugira ngo abone ibihumbi ngo 20 bingahe, ibihumbi 70 ingahe, ngibyo iki niki, ibyo dini akabivamo agasigara gusa rikerensa. Kubera iki? Kubera gutinya ubuzima. Ubwo rero ni ingenzi cyane bavandimwe b'Islam, iyi wasiya ya 8 nayo tuyizirikane, dusabe Allah subhanahu wa ta'ala adushire baraka twiga kandi adufungurire icyatuma tubona riziki, kugira ngo iyi ilmu igendane na riziki ya halal kandi tworoheye, nibwo ilmu yawe igira agaciro. Ariko iteka ryose iyo ilmu yawe uyitanga ariko kagira aho ujya kwiteshamo agaciro, usaba ubereka ati ndaburaye biyenze gutya, iki gihe nta gaciro igira. Allah subhanahu wa ta'ala abiturinde, tukumva biri gusobanuka. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.